Guys, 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 Shafizo the week, ndongeye ndigarukiye. Mwamerukaga se? Mwamerukaga? Ntabwo mwamerukaga, ariko ubu noneho ndaje, nje rwaka, nje rwambaye inkiko, rwambaye amacumu. Ubu ngubu ndagarutse kabisa. Naza murajya hehe? Umva, ubu ngiye gukora utuntu twanjye. Buri muntu wese uzi ko wampaye subscribe, ndamuhobeye, muhaye urubizu, mwa mwe. Ariko mwana, mujye mutureba, ko mbona mureba Yago mukamureba umutwe wonyine, nta kindi kintu muba muri kureba. Hari ikindi cyari ari kubabwira, Hajya ngo ni uko ngo Yago ngo yafashe izina nyine, mpamvu mureba urusura rwe mukarugumaho, cyangwa nawe jye mbatuka? Ntabwo natukana. Abantu banjye mbarasa ibyubahiro. Umugani hajya ngo ni ibinyonyoko, ngo ni ibinyonyoko, sinzi ukuntu babyita, ngo ni ibinyonyoko. Hanyuma rero nari maze iminsi ndahari, nari maze iminsi nari umupfu, nari meze nk'umuntu wapfuye, ariko ndahari, bantu banjye rwose. Ngire ngo kugira ngo mumenye neza utuntu twa danger. Ubundi bavuga ngo umuntu ujya gusimbuka urwobo rurerure arabanza agasubira inyuma n'utuntu tw'utuguru, akagaruka agataruka ngo pi, akaba aguye hariya hepfo. Akaba aguye. Ntabwo yaguye. Uzi umuntu no kujijwa birimo, urumva se? Ariko ijambo rya mukuru, bantu banjye, ndashimira umuntu wambaye subscribe, ariko n'umuntu utarayima ayikande rwose, kubera ko kuri iyi channel hose niho bigiye kubera. Tugiye kubazanira ibintu bya danger, tugiye kubazanira inkuru nziza, tugiye kubereka abana bo mu cyaro iwacu. Yewe kawe, mu bintu mugiye kubona ibintu hashye hashye, tugiye gutwika hashye, tugiye kujya tutumira ba Kanyombya, baze ba Kanyombya, Kanyombiyo. Urumva abantu muza kandi gashya se? Ntabwo mufite amakuru mwebwe. Umva, bari abatayikunde bose bose, tuzabonana. Haleluya, amina. Ni ibintu byacu biba birimo n'Imana, by the way, biba birimo n'Imana, Imana. Ariko muri kubona ndi gusekane, ndi guseka nk'umuntu washonje, cyangwa muri kubona iseko mfite ari iyihe? Niyo gusaza, niyo gusonza, niyo inzara, cyangwa ndimo narabaye mundi? Kera nari keza, najyaga ngira mu ndorerwamo cyangwa mu ifoto cyangwa muri video nkabona ndi keza shaho. Ariko sha, yewe we, nsigaye ndeba mu ndorerwamo noneho naseka. Yewe we, uzi ko nzi ko nsigaye nseka nkashaka kwiruka kureba? Nsigaye nseka nireba nkahita mbona ntabwo ari njye sha, nkahita nshaka kwirukanka. Kiriya gikoko gitangiye kuvuga radiyo sha, ibintu byo mu cyaro ni iby'imbwa. Buriya ubu kirarebye, kirandeba ukundi kwitonganya, kirandeba nitonganya, iri kwitonganya. Ubu rero iri gushaka kugaragaza yuko iri mu mujyi. Ikaze gikotoze sha, garagaza yuko turi mu cyaro. Gugugugugu, harehe? Ongera uvuge se, ongera uvuge. Abaye gada mbivuga me yaye yigegerara. Yewe data we, niko ibonye umugabo ari kwivuga, ati nanjye reka nivuga, ariko nanjye ko ndi umugabo yajyaje. Ubu nshatse kuvuga ngo ongere ivuge, ubu yavuga. Nongere mbivuge se? Ah, oya, aha mbese da mbabarire, nta mugabo wivuga gatanu nituzi. Ariko ubwo ntibwijera, ibintu biri gutumbuka nk'imbaraga se bakagumya gukamera. Rekera, rekera. Ikintu tubabwiye cyo ni uko tugiye gukora ibintu bya danger, ibintu bya smart, ibintu biri smart. Tugiye kuba ibintu byiza cyane bimeze neza. Ciao ciao, bye bye, murabiho.